Nagufashe, nagufashe. Kuba ufashe. Ntuve naho uri, ntuve naho uri. Gerekwa. Ntuve naho uri. None reka Nabafashe, muratabara, muratabara we, we hasi. Nyine Gerekwa. Nagufashe. Nyine ndicaye. Ujya. Nta n'ibindi bimenyetso Umva nkeneye. chéri. Ngo Nta kintu yakoze. Ngo Yari yicaye hano. Ariko rimwe Wowe gusa iki? Rimwe gusa aricyo rya Ehe! Ikimwara. Rimwe gusa aricyo Ehe! tujye tu Yewe, ndabafasha, ndabafasha, ariko Mana urakoze data we. Umva nkubwire. Mbwira iki? Umva rero wa mugabo. Umva nanjye- Umva umva nanjye- naguha nyoko. Nanjye ndaguha nyoko, Wowe nawe reka uravuga. nkubwize ukuri. Ndashaka Ntabwo wandenze amafi. Nanjye ndashaka amafaranga. Ibyo wakwigira byose uri Ndashaka igiki se? amafaranga. Wose uri igiki? Wenye reka Iyo ukoresheje umuntu ntabwo Nta n'imishyikirano mfitanye nawe. Ndashaka amafaranga. Navuganye nawe iki? Wa mukororombya. Nta kintu Njye nta kintu nigeze mpanga nawe ntagusabiza. Ku izina ry'Imana. Rudaruba ziba. Gambari. Uri kuvuga vuga iki? Nzaga twishoma. Icyo nguhamagariye se? Wabyihoreye. Icyo nguhamagariye ra? Nguhamagariye ko inzara ikwishe. None se ubu ntubibona ko inzara igenda kwica abantu? Se nta n'uwo wajya kuragirira amatungo cyangwa ukamutwaza imigozi akakuha ibijumba. Abantu b'iki gihe ni ibisambo n'ubazi. Wamutegereje ngo siko azagutunga. Nanjye imbaraga zimaze kunshirana. Ariko wa mwana abonye data asigaye ari ingetura. Uratuka se ngo ni ingetura wa ngetura we ari Mbese wowe? umuntu utatugaburira akarya akatwiba. So ni ingetura. Mama ni ingetura. Ay, ibaza kumvise yagira ngo ni njye wakoheje. Mbese ubu ngubu koko inzara iratwishe. Ntabwo ugiye kunga mu rya musaza wawe. Nunga si iki? Mu irobe ry'umuryango ugiye kwicaramo nawe. Urakina. Asema. Njye nsigaye numva noneho n'umuhogo waragize. Agize ati se wagiye ugacomeka icyo kinwa cyawe kuri kano. N'ijwi ntirigisohoka. Ariko mama ubu ntabwo ujya kubwira ukuri ntugashake kuburana. Mbese ubu urabona we tubayeho dute? Asema umuntu yaburaye. Nimubona ndiye nkabima muzavuge muti nyoko ni igisambo. Nimubona ntiriranywa namwe ahangaha muzavuge uti mama aragenda inzara akaducura. iratwishe sinjya kukubeshya. Uzi ko ndi gusinzira nkarota naheze umwuka. Nawe nkubaze ka gatelefone kawe ko njya numva urara Ma ukavugiraho. utambwira ngo ngurishe telefone yanjye. Ntabwo Abana byakunda bakagurisha pe. umuntu akabona icyo kurya. Ubu se ko hari igihe nihamagarira bakanampa icyo gihumbi ejo Kuki uko ukirya wenyine cyangwa ugashyiramo amayinite? Mama mwaratubyaye ngo muturere. Sawa nyine urukwavu rukuze rwonka abana. Gusa njyewe narumiwe. Njye igihe kirageze ngo nanjye mu ntunga kuko so niba mbereye mubi namwe se muri babi. Gusa mama uragira ngo tuzajye kuba amayibobo mu muhanda kugira ngo dukunde turi. So yaje. Zirwa yo niyicaye. Icara. Icarwa. Icara. Icarwa. Icara hagerwa. Icare hariya. Icara hagerwa. Ja hariya. Icare hariya. Ubundi wajya reka gutaha urwana. Kuvuza y'induru abantu. Ingakayira kajya kurwina ntikazatsibangane ya ya ya. Kumwitondetse se kaba ari mu Si mazamu. papa tumaze igihe kingana iki tutarya? Mumaze iki? Ngo Ngo mumaze ibi ni ibirayi. Ngo umaze igihe Kamba atangiye kurira. Karye nyoko. Uri kurira. Ari kurira yabaye iki? Se papa ushaka ngo inzara basi zatwicire muri Wowe kira. Ninde ugututse? Ngo nkizabicira hehe? Mwapfuye mukarindagira. Pole na make. Watubyariraga iki nimba utari uzi Subira ko muri nyoko. Ariko se umva wa mutware. Twara imbeba yo mu menyo. Ntukanyakure umutware. Geregwa. Ntabwo nje ndi umutware wawe. Geregwa. Ugatwarwa n'inkuba. Umva geregwa. Ntubura ni ibiki? Kunyabiraho mu biki? Njyewe wanditse ariko ukareba n'abo wabyaye. Ngo nkarereke. Ukareba n'abo wabyaye ukazana. Narabyaye ninde natwise? Jya uwo nagiriye ku gise hano. Mujye murampa amahoro we. Ese ko muri kutwihakana twabyawe na Igihe papa? Ntabwo Nyoko nkwihakanye yarababyaye. abakobwa. Igihe ngeze mu gihe cyo kwituriza, nimba ari n'akantu niboneye kagasoma mfite amahoro. Noneho kumva ko kutwicisha inzara aribwo uri mu kuri. Iyo maguge. Basi se wampaye na bibiri. Kabirire mu nkora. Ariko kandi wa mugore we, umunsi umwe nzakubyagiza. Utajya noneho ngo hano natuma wahukana nzakwica. Upfa. Si. Si ubundi wazampaye rugari mukaje ukaja kwa nyoko nkituriza nanjye ngahumeka. Ninjya kwa mama se aba bana uzabashobora? Uzagenda nzabarera, nabarera da. Ikibazo ni jyewe. Ngo? Ikibazo ni jyewe. Aha, cyo shinga imizi. Oya, ikibazo Shinga imizi. byumvikane. Wageze mu bisubizo sha, uri mu nzu y'umutamenwa imenewe dare irimo amakara. Uzi kuba mu nzu nk'iyi uburariramo? Ubujiji. Geragwa utankubitira umwana, utankubitira. Wose uri iki? Utankubitira umwana kuri iyi nshuro, utabona mba natuje, ariko umwana wanjye wibeshye ukamukoraho. Wibeshye ukamukoraho. Wimuhanura izo mituri zaba zimaze Twicisha inzara, ariko ujya kunkubitira umwana sobotu gasopo. Asopore amabere ga ntuzi karindagiye. Na nyoko arayafite. Wa mugore, wakwitonda, wakwitonda. Hitonda ifoto. Cyakoze cyo kugira ababyeyi nkamwe. Iyo nyana yimbwa. Geragwa unkubitira Ababyeyi umwana, nubwo nabambwiye nabi Ntabwo bwose. nigenda n'abahungu bajya batanga no kurwana. Dare. Se basi nta nayo bagusagurije? Si ku ishuri mwa byarakomeje kwanga, ishuri urivuyemo burundu. Ntuzavuga ngo urivuyemo, uramye utazavuga ku kigo. Batarivamo se abazajya bahora bamu Ntuzavuga ku ishuri kwanditswa, abantu bose bazi ko nihaye ntabuze amafaranga, uzavuga. Bamwirukaniye ikize nimba warihaye? Kuba ntiga se ni ukubera iki? Kambavemo hagati. Nta Mama. shuri, Fanny. nta biryo, nta Fanny. mwenda. Fani, ntabwo ari umuco mubi ngiye kugutoza, ariko nta kindi tugomba gukora. Uyu mugabo afite amafaranga, ndayabonye mu mufuka. Mara yafite. Ngiye kumwataka, niwumva anyuze ukaze uze. Nk'inkoni yanjye. Nk'iyo nkoni hano hano, mpereza inkoni Iyo radiyo yanjye. ijyanye hehe? Ngo? Iyo radiyo ijyanye he? Radiyo si radiyo, si ubundi ko ntayo mucurangaga? None radiyo Njye kuyikoresha muri suwa. Ukazanira radiyo, dore igihe Jyana by'umwambaro mwana we, yijyane mu nzu, yijyane mu nzu. Umva, ubyaye agahungu di karamurengera, ukandagira agahungu kandi ntaho nyora. Urazitse se, ugiye gukora iki? Nta mafaranga. Amafaranga asigaye ameze gate? Nta mafaranga. Mama yayabonye, urayaduha. Nta mafaranga. Amafaranga ameze gate? Mpa amafaranga yo guhaha. Kamwe abantu Urayaduha. Ni kuki umuntu Urayaduha. ni kuki umuntu Duha amafaranga. Ko babandura. Ntabwo twabyemera. Ndavuze ngo mama. Agahungu we, vayo hano. We. Vayo hano. Reka inde. Noneho ngenze nzanye Ariko utaba abantu. Nimurebe, nimurebe, nimurebe. Bose barebe he? Ariko umva, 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 umva re. Nimurebe. Ay, Mama. Murebe. Yamwe yamwe, murantabara, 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 ariko Rebamo naho ngaho. Ariko saba abantu. Rebamo. Nese reba. Kambari. Reba. Rebamo. Reba mehe. Rebamo. Ariko saba. Kamba, warebyemo? Nta yandi asigaye. Nta mafaranga mfite mw'abantu. Mwihorere. Genda. Ntabwo twe tuzajya duhora tuburara ngo Kamba, wirirwa uzana inzoga. Hey! Ute kamba, ihute, ihute. Sha. Umva sha. Ubwo tuburare wiriwe mu kabari, naho ujya papa, naho ujya amaze gukura, ntabwo uzongera kudukubita. Ntabwo ngiye kunkorera ku mwana. Soni. Kamba. Uragenda Kamba ukambara iki? inzoga uko Nintakubeshya. ubishaka, warangiza Nintagushyira ku rusyo ngo uhinduke urubatezi sha, buretse. Ntacyo uzamutwara. Ngaho Wirirwa genda wiyahuza noneho. inzoga, Genda ujye ugacyura n'izindi, twebwe twaburaye. Genda ujye kunywa. Kamanze ninywera amazi. Kanywa inzoga. Nayunywa, uyanywa aho baguhaye inzoga. Soni. Sha. Si twize, ntiturya neza, ntitwambara, ngo urazaniye ayo mayoga. Genda baguhe n'amazi. Kamba. Akoma. Kamba. Ajya kuzerera. Waratubyaye pe, waryohewe. Ma, uyu munsi turya inyama basi. Nizere ko nta make yishe, nizere ko ntayo yishe. Nubwo bwose dushonje, ariko ntitwiba. Ye, ifite amafaranga yo kakubitwa n'inkuba yo kacuruza indabo kayiko. Uretse umuntu uza anywa za byeri, ubona ko afite amafaranga make. Umpereho maze ndye n'irindazi, Yesu we. Sibyo, icyo gihe nawe genda ukigenera kavura umuheto mani. Mama sha, nayo yandi nakuye mu mufuka ntayo mbaha. Urayampa ayo ngayo? Fani, yampe, nsubiza bibiri byanjye, binsubiza ayo wabitse, sinyitayeho, mpereza hano ndagura akanyama tugahotesha. Ariko ndagura ibiro 2. Ntabwo aho byavamo, kirakomaho nayo. Umva. Twazitogosa. Turagahuta isafuriya tuyoze. Nta kibazo, asaga twazimaze. Njye tura none harasanga nakokinze. Kamba, jya kunzanira akabyeri. Naho ubundi mpaye nka data, ni ukuri kumana ni nko kuzimya buji. Akazi mwizere. Yampaye nka, reka nkubwire. Njyewe n'izina ry'Imana ishobora byose urabizi ko papa yamufite gutya. Mwana nyine ndabibona mujya musangira kenshi cyane umunsi ku munsi. Kandi rega ni ibintu byoroshye. Wamubwira akaba yankateraho isambu akayimereza. Nushaka na metero 300 cyangwa ibihumbi bingahe azaza. Kubera yuko arabizi ko ari wowe umuhungu ujijutse afite. Ese urabona yajya kuyiha cyantuza cya Fidele? Ntabwo ikibazo se namweretse umukobwa nshaka kuzamuzanira ubwo agatarayi hano hepfo. Nabwo uriya niwe ugiye kuzashaka. Niwe ugiye gushaka. Ahubwo ndamubwira ko ngere n'inka nk'ebyiri. Ikibazo se ko nabimubwiye akaba atarampaye n'inkwano. Oya reka nkubwire, burya hari abantu ntabwo bapfa abandi. Kandi ikindi cya kabiri ibyo mwagana we nk'umwana yakumva ko ari iki ari ikibazo cyoroshye. Oya reka nkwereke mwana. Reka nigendere. Kuko agacupa kamwe ku izina ry'Imana ukabona inyungu zingana gutyo. Reba hari ingarani iri gutya munsi y'umuvumo. Iriya niyo nshaka irera kandi ntanakataho nkahita mbona ikibazo. Hahandi munsi y'uko ntuza iruhande rwo kwa Baprokereye hari ahantu nanjye ndahagushingiye. Iriya wamubwira akayimpa? Akayiguha rwose ku izina ry'Imana. Nubona atayiguhaye uzamenye ko mwarabo ndi igicucu. Reka nikopeshe. Wakwikopesha wagira gute? Erega burya wowe pima bufashaga hajyago bufashe ntabwo. Wow. Bo agandi rero biransaba kuja kucuma. Nijya kucuma ndakuzana 300,000. Kora ibyo ushaka. Si byose humura. I love you like crazy. I will never forget you. Sure. Ni mama ya Mungu. Murankubwije ukuri. Wowe wantwaye uruhu n'uruhande. Ni wowe kara ko mu maraganje. Ni wowe hajya bavugaga karabyo ko mu ndabyo zanje. Oya. Karabyo kagufwa ko mu ni wowe kagufwa ko mu magufwa ganje. Bazi ndishimye. Ni mama umva ndagukunda wowe nta kintu ubyifuza ngo ukibure. Tubazi kukugira birani. Umunsi urahe umunsi urama kuki kuki hata. Nese kure kuvanga indirimbo. Akudomera he umunsi urahe ayo we. Wow. Ayo usubu nkubwire ngo iki koko. Il y avait pas d'image. Il y avait pas de couleur. Wow. Mon amour. Il n'y avait pas d'histoire. Oh. Avant toi, je ne vais. Shows kurimba uturimbo twiza. Uko byagenda kose nubwo isi yareduka abantu bagahinduka indogobe, abapfuye bakazuka n'abariho bagapfa, nzahora ngukunda, nzahora nkuzirekana. Ni impamo. Uzi iyo bigeze ninjoro ndi iwanje, gamacinya n'umugore wanje kugenda nashuhengira ubushuhe manzaga nagukura nkakujuminga. Akushuye uka kwambese kunjyana i Rubavu ku mazi. Reka nzakumanze muri Nyabarongo, sibyo? Nunkujyana no mu mazi g'i Rubavu nyuma ya Nyabarongo. Tuvike mugere hasi widagadura uganire n'amafi. Nzishura ikiguzi cyose. Nyabarongo isi intwari kandi ikanyica. Nzana gutembereza mu ngona. Ugende tuhatambagire mbese urebe inyamaswa zose uje urarebana n'umukengano. Mbese mu ngona ni hehe kandi? Cyangwa umanze muri pariki. Ntabwo ndi inyamaswa. Twavuganye ko uzanjyana ku mazi. Ariko rero nyina nose wowe tuzahora mworo nawe ureba amafaranga rwose maje kuguha. Icyo usabye cyose ndaguhaga. Nta miliyoni nk'itanu zimaje kugucikiraho. Amafaranga nakwatse. Nta na kimwe cya kabiri. Nyine reba gubushize nagugaguhaye uravuga ngo kandi narayakoresheje. Ariko nanjye wari wanyemereye ngo nakora kwibera. Birangira wanze. Ikibazo wowe ubushize wanzaniye amafaranga make urambeshya ngo ugiye kucyuma kuzana andi. Reba igihe unzaniye ayandi. Nese koko ubwo ngubwo urumva. Nese uba amahezo gacu kazabaga. Umva wowe humura. Kumpara indu wawe wese ukumva. Nta kintu uzigera ubura reka nose ubwo ubwo reba tuno dukuyamba ndi kugura. Nyine nshaka ngo tuzabikore. Impamvu reka nandi ncumba ndi gucungiraho ndi kuzigama ndi kuvuga inco. Nese ko nkwaka amafaranga ngo niyiteho warangiza ukanga kuyama kuki wowe uba wumva wanye ikintu cyose ushaka nkahita nkiguha. Ngiye nkwaka amafaranga nshaka uko angana ukanga kuyampa yose. Nk'umuntu akwatse 100,000 mu dufaranga unzaniye. Nguri utuno dufaranga. Ikibazo arega ntabwo icyo mbuze ari amafaranga nuko nawe uncengaga. Nk'ubu kuri konti mfiteho hafi miliyoni nka 30. Arega nimfite umurima baza gushingamo umunara. Iyo ugize iyo tombora umunara ugahura n'umurima gwawe barakugaburaga mpaka upfuye uhwedeye. Ufite miliyoni zingahe kuri Mfite konti? 30, kandi ntabwo nemerewe. Buri kwezi banyoherezaga izindi nkingahe nshira ziyongeraho. Erega ikibazo nawe ni wowe utazi ubwenge. Nese undi ububwira ngo nguhe, nzaguhera hehe? Wanze kwirukana umugore wawe ngo nze mu rugo ujye umbona buri uko nkeneye kuva mu gitondo kugera nijoro. Ntose ubwo None umugore wawe aba ari mu rugo, ugeze nzajya nzi iwawe. Ntose tujye Ubizi muri ko njye mba lodge? mu rugo. Tujye si muri Ibyo ngibyo lodge. ntabwo njye njya mbikozwa. Ngomba kuza iwawe nkahatura. Uriya mugore Ndetse n'ubundi waramuhaze, nta kintu kikumariye. Ceceka, wikinyibutse. Aha, Gifite none se agahuyu. chéri, reka nkubaze, ugitungiye iki? None byagenda uteye ko twasezeranye? Wagenda ukakirukana, uri kumva, nkaza tukabana. Ubu noneho waba muri paradizo utari Tubanye si noneho waza ukama. Eh. Rahira. Mbese ni gute ubundi nagukwepera kandi twaba tubana? Rahira. Ubundi ugenda umutumure, uri kumva? Kagahinda, uzi ko nanacica. None ubwo Ngayibaze nkayo Mbabarira. mafaranga. Umbwire, njye mbabarira umbwire. Ubu Mbwira ngubu aya uti. mafaranga, ayo mamiliyoni uyarya wenyine. None ntabwo amaze iki? Ngeze mu kabara, ni ukuvamo bose basinze. Abantu uhageze wese ni ukunywa agasinda. Wanangiza ukamfurira, ukambwira ngo ntabwo mbona. Wambona ute se chéri? Wambona gute? Ayo we, bwiza budashira irora, oh, bwugamo. Umva, genda ugifate ugasohore mu nzu, ntugire n'ak'imbere ke usiga mu Reka nzu. nkubaze akabazo kuko nk'iyo uri mu bwogero wambaye butarika nk'uko wavutse, iyo uharebye, Ngaho nako iyo nyicire. wirebye ubonaga umeze gute? Ibyo nyine nawe byibaze, bigutere kumwirukana, uri kumva? Niba ukeneye kubibona, Wangira bigutere umuyobozi w'isi kumwirukana. nijoro, nakuraho imyenda mba namacinya kubona uri kubunuza yewe, oh. Umva se. Kuko nimwirukana uzaza? Nzaza. Wowe genda umutumure, umva, ushwishwiburize igihe nsohoka iwawe. Umva, si ni umunyamahane, nisatura nkoresha ihe stratégie? Ngo ni umunyamahane, unagikubite ibipfunsi. Umugore se akurusha imbaraga? Ubushize yaramfashe umuhogo, urufuro Ego, ko ruraza. Bikira Mariya wo mu Ubu nkora iki? Arifata aragukubita, wowe uri umugabo, akusigara agasuzuguro. Afite ibuni, yari inkubise ngwaga nk'iriya. Ufata iki kibando ubundi, ayo mabuno yayakuzunguza imbere, horagura. Ariko ze sha, nibutse akantu. Oya, ntabwo idiyo nayifasha kandi. Nze nkufashe se? Oya. Nze Reka nkufashe, oya, ariko tuvanga. yahita abimenya. Umva shuma. Hajya ubwo uyu mumotari wakuzanye, ubwo hajya yagiye he? Yagiye nyine, urampa amafaranga nijyo uraza kumwishyura, yanzaniye 20,000 kandi se aya ngaya wampaye. Ugamumuhe kwago ngago, agahenda koherereza kuri telefone. Umva shu, babarira iyo deal uyikore. Nzahita nza twibane. Ahubwo reka ngire njye kuzinga imyenda nitegure, siko bimeze? Ah, mbega ibyiso! Ishande sitari pura rikishibu. Wajya uba romantique, ndi kuguha akabizu kanka. Iki? Zana akabizu ase. Rero reka nkubwire. Gute? Uzakwigisha ibintu Gute byinshi se? pe. Ntabwo ubizi se? Ibaze ko n'ibyo bintu atajya bigukorera, ahubwo uzi n'ibindi. We rwose buriya. Reka ndebe ukuntu byagenda. Umuhungu wa none. Zana byeri ebyiri hano. Byeri ebyiri. Oya. Rimwe ryishe umugabo, mwana wa mama. Mbabarira. Ariko rero zana Primus. Primus imwe. Nini. Ejo bundi wataye ikoti hano wasinze. Vugisha ukuri. Rero yataye. Yego, nawe. Erega muzajye munyibutsa. Nanjye mvaniremo umutobe. Naho ubundi njyewe ngomba kubijyamo kandi ibintu bikabamo nkabikora ruzungu. N'impabura. Ahubwo urashaka azagoye kuwa kangahe? Ahubwo se nta kuntu warifata tukamanuka tukagenda? Oya, ndagenda ndinyweye, wimbwira urabona burishe. Reka tumanuke, namara kuhama tugaruka noneho mpite musengerera. Ariko ntabwo nagenda. Buriretse, buriretse. Oya, Buriretse. ntabwo nagenda kenyeje ku izina ry'Imana. Ako wajya umenya ko umuntu w'umugabo ureba amagambo yose navuze, iyo nyavuga nsaba ijoro ubu ntabwo nari kuba nagezeyo. Ariko si icupa rimwe, ni icupa rimwe ukagenda ukunguka amafaranga angana kuri ikibanza ni iki? Uco sha, aho ubundi urashaka ko haguha ryari ahubwo? Ejo mu gitondo, ejo mu gitondo uzahabyukire sinyikopesheje. Iryoshye idashaka. Ejo nzagukopeshereza abiri. Wagira ngo urimo shokora n'ubundi. Yego se. Ariko Naho ubundi turahana cheers. Cheers ku mitobe sha. Oya, ariko nanjye n'ejo bundi nimara gushaka umugore nzatangira inzoga. Akosha uriya mukobwa nimba ari we wabengutse kwa Gataraye. Kwa Gataraye. Yakira. Uri urangije kaminuza. Niyo mpamvu rero ngomba kumubwira akanakongera n'inka ku buryo anakubakira na kadasiteri rwose. Wowe bizakunda. Oya, birapfa cyane isose ko ari umuntu wanjye. Ahubwo ubu nuko wenda bwije nakagombye guhita ngenda nkaramuraza icyo gihe iyo gahunda, ejo mu gitondo tukaza tugapima. Ntabwo buri buze kwira n'undi atageze aha ngaha. Bwakwira se atanyweye byeri? Papa ndamuzi. Wowe? Yaranyibyaye. Uriya nk'ubu ngubu nyongeye akandi kamwe. Nyongeye akandi kamwe. Nahita mubwira. Muyara, twumvikane. Ubu ngiyi urayigaye rero. Oya ntabwo nyegaye. Nase ko batayisubizayo. Humura ntabwo nyegaye kandi ndi ndayishimiye. Ukabyara. Nese icyo ufasi gahunda wampaye se Ikundi. Irakunda humura. Ariko iya kabiri yo wapi? Nta kibazo. Ejo nzakugurira ibyo. Namara kubyemera. Isi. Wabaye ugabanya se bakampa iya kabiri ukazaba usigaye nini? Uramenye, uramenye. Ntacyo. Unyandike mu ikayi. Jerigwa. Amakuru kibudara we. Amakuru ni meza. Amakuru sha. Komera komera. Muraho muraho. Ah. Komera mwene ntuza sebutaguye. Amakuru kiba. Isikomeza atese. Urameze? Agera cyari Buraya. Oya Mwasha. Kubenza mwe kushamujaga. Nicaye. Ndebera si ndebera ka kantu nkundaga. None se ahubwo ejo bundi wansigayemo amafaranga. Areba sha kibazo na amafaranga. Uyu mwana rero azatuma ducika hano. Reba. Senge mbura kuvuga oya ariko ugomba kuno kubimubwira gutyo ukamubwira. N'abantu mwe rero. Nako mbona nagize. Kandi ntitujya kwimura kwa Sekimonyo ntuzarakara. None ntukavuga iyo twayabuze bara. Tajya ngo bagatariyana babucenye n'abaseruhu ngo nta bubare bafite sha. Turaga turukuza hasi hano ni muri Mirikore ni mu Kiyovu se. Mbasi mwana. Ariko hano bagira service nziza. Esiko sha esiko. Esiko yarakize hano cyako burasiko yibukaga ko twateganaga amafukora. Uzi ko siko yahekenyaga igikeri kera. Ese wowe mwana uri icyo gihe wowe waragiye mu Budage. Baraguhinduriye. Sha kunciye umucuba mwa. Ariko noneho sha iryo ntabwo ariryo ryanje ariko inywa ntace. Inywa. Reka ngende mbasangira n'abantu benshi. Gasome kakunyura ni kakunyura nanjye mbona aho nyura ngira icyo nkubwira. Isiko yotsaga igihangara muri Nyirarunogo. Kubira bintu si byo kumutera. Ego kwizina yacotsaga akayuba kanaza kecanira ikaba nk'itanure ikaba inkekwe. Nyakagikubita rasta kayijwi yajyaga amadiredi rero gamanutse yabaga ameze twamwitaga dendo yagiraga ibirokoro kameze nka gasuku akagira igisunzu nyine ibyo abana ariko rero shaburiya ni ukumusebya yarabinyibwira ngo ukumusebya ati ni ya mana itabariraga igihe n'isaha yayo naho iswa iyo akomeza gukora nkuko yabyirutse ko mwe Imana itabatabaye Imana itabatabaye amahirwe shisha amahirwe garanganaga wasanga ari igihe kitaragera kandi mushaje n'amahirwe agatangana ugira ngo gere gwari waroroshye nasi ko wicaya zuba kubonye hano bu nturarwara inzoka erega burya ngo uticaranye na ngo nase nta mecyo sekuru yasize avuze ushaka kumenyana n'abasaza bamenye ibya kera ariko naho ubundi iriya gahunda ndayikora ntugire ikibazo uzibiranye se nibiki si yabikwemereye se ubwo ntiwagenda si yabikwemereye mbasha va hano mwana hatagira abantu bakubona hano ibanga ni irya babiri uko n'inzobe yawe itoto ryawe ntabwo riberanye na hano rwose oya genda va hano oya va hano utaduteza abantu nk'ubu hageze tubona nanjye yabwo turi kukwanduza inda n'imbaraga se nyine ibintu twemeranije urabizi oya humura ndabikora ngiye mu gitondo nibiki arabikora ngo arabikora yewe uyu ni umugabo genda va hano n'ibitabo umva nyandika ariko wowe nyandika genda ndakagutangira genda sha nubwo ntarusha swa amafaranga genda uramwana buriya ariko akarakana niko kavuyeyo muri gura muryango ari kazi uzarebe baraba rumuna bameze nk'ibibonobono ni nk'ibibutibute hari ico twahuye gifite nabonye kigenda ciciraguraho rume ruri kwibogaho ngo rwari uzi ko rurarwana ngo rwageze mu wa gatandatu primaire nyina kiruheka mu mugongo ruri gutaha rukonka ngo ibe yariretse ageze secondaire kiva ku ibere rutarujya mu mugisha mwese amakuru kisha amakuru se ahubwo wowe mwana amakuru ni meza nahoze ndi kuguhiga rero mvuyira hepfo mu rufunzo nzamuka ku mukatikati ntambike mu matarasi nja hariya mu Kinombe barambwira ngo ejo nibwo wabumbye amatafari nubwo ntabwo wakoze bandamanutse ku nganzo barambwira ngo ntabwo imodoka bari gupakira ntabwo wapakiyeho uza kwa Mushisi kwa Mushi ntabwo nabitekereje ahubwo nahise manuka ku murwi bitsitse barambwira ngo ejo nibwo ruri kubyasa ku kigoroba ni amahoro ariko ndavuze inteka ntibukire hano kwa Alphonse ndebe ko waba uhari ndi kugushaka rero nyine washakiraga amahoro basi nshaka kuguha ikiraka. Witwara neza urakira. Ndagikora. Nuzubara urakomeza ubihirimbire. Kandi ntabwo nifuzaga ko waguma guco. Dore. Ndagikora ntugire. Va ku giti dore inoti. Nshaka udukine misiyo. Iyo misiyo rero igira iti: Rukumba witonde. Ushobora kwitwara nabi bikaguhitana. Oya nta humura nta. Kubizara ikintu njya njyamo kintu. Dore rero. Nshaka njewe ubwanje ni ikintu nitekerereje. Ku mugambi gwanje ntawungishije intama ntawumpatirije. Kandi umuntu wese icyo ashaka apfa kuba afite amafaranga nta kidashoboka. Kandi nawe ndakwizeye kuri intwari cyane rwose. Nshaka kumfasha iyi dira. Yimbwire nko kuzimya buji urabizi nge nta nyine. Aba hano. Mwiriwe. Mwiriwe mwara. Unagira ngo urarwaye di? Ntabwo meze neza. Kuvuze iki se habaye? Ko wicaye hasi? Waretse nkaguha karibu. Niyo nakwicara aho ngaho ubwo ahubwo umugane. Ariko byose nta kibazo. Ese ko ntajya nije na buriya. Ahahi akaryoshye se mwe. Akaryoshye se? Cyangwa ngo hari naho nanga ko twashomye. Yego. Icyaka kirimo kumena imihogo y'abantu. Niyo mupfa kujya kwa Veridiana se kujya gupfa gusokonoza bya bitaragwe. Kare birazakira nkubwire. Arihaye nge mwarabo ntabwo nzongera kujya ku kare. Ake munywe inzoga mama mumva mumeze mute mwara. Buriya akayoga ari ukuntu ari cyo kongera mu mubiri w'umuntu. Yego. Rega burya uzi ko hari n'igihe uba nta rukoro ufite mu mubiri muganga akayikwandikira. Banza muganga yanayinyandikira. Dore gere ko ariyo hano ntashobora kurora atagasomye. Dore hano aba yatuyajeje yasaza ati inyota iranyishe. Nuko iyo yagasomye yose naba afite umutima mwiza. Yewe wakubwira imigera azana. Wagira ngo hano hari za moto. Uyu muntu aza mwatsa nk'uwatsa moto. Mwaniriza. Ubwo umva ariko umuhungu uri aho yanira nka ntuzi. Bya bimotari bimwe kambarura. Yo acakiranye na se yagasomye hano mba niyumvira imicurango. Ariko jye hafi munsi y'uburiri. Yankora ariko mba nitsinda. Ko numva ko bakomereye nabi. Ubundi wa mugane buriya mubanye mute. Oya ndamumenyereye atagasomye bari umuntu mwiza. Ikibi ni ukugasoma kandi nabwo karengeje urugero. Mu gihe abandi iyo bagasomye cyakora butereka burya hari ukuntu unywa ukanywa icyo cyari kikurimo. Yego se. Ntunywe inzoga ahubwo ukavuga uti reka njye mbanywere nze. Njye mbasomere. Nanjye mbashyire hasi. Aho ubundi nta kibazo rwose. Aha. Ubu se yatembereye hera? Naba nkubeshye. Aho se ubu aka kagoroba ntari mu kagoroba k'abapapa nyine ahubwo se kutakagiyemo. Ari mnyuze aha ngaha ngira ngo murebe musuhuze. Nawe. Aya muri no mesi maze imesi ndi ku binini. Urarwaye. Barariye incuzi. Hagiwe kuva ryarize. Buriya mvuye kuri bya binini bya ntuza bya. Ntabwo idako atambwiye. Sinzi impamvu atakubwiye. Aho ubundi nagiye kumva numva umubiri wose ndatutubikanye. Yari malaria wo gato. Bigeze nijoro ndategeta. Wagira ngo ni nk'idarapo riri mu muyaga rwose. Ayo data we. None nkajya ngira gutya ranga udakazajya afata yisuma yakagira gutya akamutosa. Oya hari abantu bibeshyera ngo iyo umuntu afite umuriro ngo nuko umutosa ariko siko bari kugutera n'umusonga. Yego rata. Ibari kuwifata isume bakayishyira ku mutwe gusa. Gusa. Kandi nizere ko wahise ujya kwa muganga. Oya nahise njya kuba ubuzima. Nabo bajya badufasha barabajyana. Sanga afite ibinini nyine bya malaria ni nabyo arasigaranye byonyine. Barabinkubise ndagenda ndabigotomera. None barambwira ati niba ubeshye ukavangamo ukanywamo n'inzoga. Ayo bamwaye ko. Ururimi ruzahinduka nka karuvati. Nka karuvati. Cyangwa nk'urwibwa. Buriya binini ngo. Bivuze ngo rwari gusohoka rukaza rugatembera. Nkagenda ngenda ndutera amanota. Yagenda ndigata. Rwose njyana nagukumbura buriya. Ngiye rwose iyo mutagasomye buryo uzi kuganira. Oya kuganira byo ni ibintu byanjye buriya. Twanaganiriye wacu dukanyemereye icya. Baza ariko ngo ururimi rwabaye nka karuvati. Nawe birebe. Cyangwa rukamera nk'imbwa y'impigi. Niba agenda neza. Ariko warakize neza. Cyane narakize ubu ni muryerye rwose n'icupa nari gutomera. Kuko burya iriya kiri imaze. Oya aho musanga se. Yana. Yemwe, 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 muratabara, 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 muratabara! He, mfashe umugore ari guca inyuma we! Iwe we, iwe we, ndagufashe, ndabafashe. Gira None se ngere kwa Twi twi, nabafotoye. Agamafoto nzanagatanga. Nagufashe, nagufashe. Kumufashe. Ntuve nahure, ntuve nahure, ntuve nahure. None se reka Nabafashe, muratabara, muratabara we, hasi. Nyine ndi Nagufashe. Nyine ndi Nta n'ibindi bimenyetso Umva nkeneye. chéri, nta kintu yakoze. Ngo? Yari yicaye hano. Ariko rimwe Ngo gusa iki? Rimwe gusa aricyo Mbese- rya Ikimwara. Rimwe gusa aricyo rya tujye tu Yewe, ndabafashe, ndabafashe. Ariko Mana, urakoze data we, Mana. Mwana, Urakoze. wiki, wiki. Nari ntegereje ugu munsi. Rimwe gusa ko Nta soni, wari ukunca inyuma. Uyu nguyu afite iki ntafite? Oya, ariko rero Andusha ingege nese. Oya, icyo twakumvikana. Ngo ngwiki? Ibyo Gize amahirwe we. Ariko Mana, uze kurinda, uze kurinda. Ese wacishije mu Oya, tuza, tuza. Ntacyo. Tuza, nanjye igisambo sisi cyafashwe. Mwana. Nyir'ubwite rwose ni ibimenyetso bifatika. Ubwo rimwe Muratabara, muratabara, muratabara we! Gute? Ngo? Ngenda byemeye. Ongera ukuremo nk'uko mwe mwakuyemo. Oya, ishuri imwe. Ongera ushire amabere hanze. Oya, ishuri imwe. Kuramo, sinsanze se hano muryamye hano butari. Se wabyemeye akatubwira. N'abafoto. Wowe byemere nawe. N'amafoto ndagafite rwose. Aho kugira ngo Yewe we, ariko Wabyemeye disi ko uzi n'ubundi- kugarama. Nta n'isoni hano mu mbuga. Ese Murarwanga nako mwe muri wabyemeye aho mu nzu. aho kugira ngo ubaze abantu. Nibutse neza. Izina ry'Imana, ibyo bintu ntabyo nakwemera. Ngo? Yewe. Mbasanze mu buriri. Yewe. Muryamye. Urabihakanye. Ewe data we. Mwana, nabyo bintu uri kubyemera. Rwose ubwo byarangiye nyine, nta rero Ese urabihakanye se? Gahunda ihari, mukwe, mukwe, mukwe rwose umujane. Kuko ntabwo nshaka kuzongera gusubira mu njumbure n'undi munsi n'umwe rwose. Ese? Ayika data we. Terekwari. Ah! None ngo ndi kugabura, ngo ndi guhendahenda, ngo mfite za magore. Uri kuvuga ibiki? Ese ko Ngo iki? twafashwe byarangiye? Biki se? Nsanze mutari Wagize gusambana. dute? Nsanze se mutari gusambana. Ako mwari muri muzima? Uri muzima Mbese wowe? urukumva atari kubyivugira? Nibwo twari tukirangije. Ngo murarangije. Ewe data we, murarangije rwose. Nta kundi rero rwose, nta kundi byagenda. Murakoze, murakoze, murakoze. Rwose nawe ubyemeye nta kibazo cyaba. Bumfashije, bumfashije. Ibiki se? Uhagaze aho Ibiki se? hanze. Ibiki se? We, Ariko si ibintu bikimwa Fasha, uhagaze aho. Imana. Gusa si utemera icyaha, ukwemera icyaha ko babigabanya. Ibiki se? Kuraryoshye we. Ana, Cyakuraryoherwa, araryoshye. Ibindi rero, ibindi inkiko nizo zizabiguhesha. Ariko se Gerwa, ruri mu biki? Oya, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Aryoshye Taha, ate? Aryoshye ate? Gerwa, basi. Ngo sha, wamwumvishije uturutse hirya, wamwumvishe sha. Yamenye uburyohe bw'umugore wanjye. Urukumva ko amavene rwose yaganyuzemo, nta hantu atamenya, hose hose wajagajaze. Oya. Oh, none Nyine urumva. ariko widagaduye. Cyane. Yanapfukamye se. Baravuga ibintu uri kuvuga ni ibiki? Ziba wankoze ibi, wowe utinya uko usambana uca inyuma. Ntazi gukora Waburanye neza ku iki? buryo wagira ku buryo Nta soni. Basi reka nkubwire. Ntabyo ujya kugataha jiwanyu. Ariko se yemeye icyaha ukamubabarira? Izina ry'Imana yo mu ijuru. Ni mpamvu mwara bari Dore kumbeshyera. inkozi z'ibibi. Mwara bari kumbeshyera pe. Akubesha se? Nsanze atari mwo muri. Mana yanjye. Nsanze utari kuja urava kuri parafu ukamugwaho. Ye? Ariko amafoto rwose n'amavideo nafashe ni ukugashikiriza inkiko. Mwarabu usanganye Oya, ari ntabyo kwemera urukiko, ibintu. ariko si nakoze. gutaka we. Basi Nk'abantu nanjye b'abagabo. mbabara. Kutantakiraga kuriya rasa, ariko Ushobora no kuba ubirose basi. Ibiki? Erega Wanjejuru ngenda rose. utamukubita bakagufunga. Ngaho Usabye basi imbabazi mbabarira. Nta mbabazi, nta mbabazi rwose zihari. Usabye imbabazi arazihabwa kugirirwa. Ego ko nagahabwa. Mwara. Aya, taha, taha, fata, taha. Mwarabu. Mumpere, mumpere, fata, fata, taha rwose. Basi. Genda, genda. Basi niba ari umwanzuro ufashe, reka njye gushaka Genda. ibyangombwa Wandaye byanjye. ufate iki? Reka mfate ibyangombwa Genda. byanjye. Ufatemo ubuzire bwawe, ibyo bisigaho. Ariko si Imana yo- Bisigaho. Ubu ugiye kuzira ibintu. Fata ubuzire bwawe. Ayiwe, sha, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Aho rero mwana, niyo mpamvu uri intwari. Nakubwe nta kintu cyane. Koko, ariko ntabwo uri wagakozeho. Nizera aho bya burundi rubanza. Sawa rero, ubwo rero ko mbikurikirane, manze mwirukane. Genda. Ese Mbikurikirane. kumwirukana birenze ibi ngibi ni ibihe? None se nyine kugira manze asohoke mu nzu. Oya, ari abantu ntiyapfa abandi. Komisiyo yawe ndayigira nimba agiye kuzana Komisiyo ibyangombwa- sinonegera iyagenda. Oya, Iyagenda se. kuzana ibyangombwa. Nitenda manze agende, ibindi turabizamo nyuma. Amafaranga yanjye wamuha. Amafaranga nose ntabwo ndakwambura, humura, ndagaguha. Ndakubwiye ngo mpereza amafaranga yanjye. Ntabwo Jeri Rwari ndakuzi. nanjye ntabwo nagaguha atari yava Jeri Rwari hano. ndakuzi. Ngo? Bumpaye make noneho. Make yasi, itonde, ariko manze ave hano. Jeri Rwari, Itonde. umva nkubwire. Mbwira iki? Umva rero wa mugabo. Umva nanjye- Umva naguha nyoko. Nanjye ndaguha nyoko, Wowe nawe reka nkubwize ukuri. Ndashaka Ntabwo wandenza amafi. Nanjye ndashaka amafaranga. Ibyo wakwigira byose uri igiki se? Wose uri igiki? Reka Uyu ukoresheje umuntu ntabwo. Nta n'imishyikirano mfitanye nawe. Ndashaka amafaranga. Navuganye nawe iki? Wa mukororombya. Nta kintu Njye nta kintu nigeze mpanga nawe. Ntagusabiza. Ku izina ry'Imana. Rudaruba. Ziba. Ku izina Bitama bibi. Nimba nkubwiye ngo haraboneka agasururu utegereza kaboneke. Kaboneke se kaboneke cyurama. Ziba rero. Mvira no mu rugo. Vayo mwavayo. Nyina mwavayo. Vayo. Urampa amafaranga yanjye. Urampa amafaranga. Habe n'iripfumuye nshobora kugura. Ku izina ry'Imana. Nta n'igikoroto. Utinya unzanaho akayi. Nta muntu unzanagaho kambaye ari we. Uzabaririza. Ibyo nkoze byose mbikoreye Uzabaza no ku misiyoni. Abapadiri bose ninjye wabasaranganyaga. Nkoreye ubusa nk'umurozi. Ngo? Nkoreye ubusa nk'umurozi. Ushaka kumukorera. Wantwara iki se? Umva madamu. Reka nkubwire. Uriya we. Oya itonde. Nimba ushaka kurwana. Ndavuze ngo taha sha taha. Taha taha rwose. Wandaya we. Ni ndaya ni wowe kararuganye. Nawe uri igisambo kibi cy'igufu. Nta mafaranga yawe. Nta mafaranga yawe. Mutabara Nawe banza unyishure s'il vous plaît. Urikaza wikaza se. Nkwishure si nkwishure. Banza unyishure. Nyine itonde reka nyine amanza atahe. Umva madamu. Ta ta. Madamu. Madamu ta ta. Buretse gato. Ese muri mu biki? Fata ibikapu byawe utahe. Uri indaya. Nawe uri imbwa y'igisambo. Gute? Ibyo twavuganye banza ubibe. Ibiki? Okay. Ese mwara. Sawa reka umuceri umeneke hasi. Umuceri sigura. Dore gwa twavuganye ngo iki? Urangikira ijisho unyicira ijisho ry'iki? Ikizima ni amafaranga. Mane. Nyine ndabizi ni amafaranga. Mane. Urayampa ntuyampa. Mva nyiranko. Nyirankotsa. Ibintu twumvikanye na Gerwaye. Nushaka gufata igikapu cyo gisubize mu nzu. Gerwaye afite agakobwa bahararanye karimo kumurya amafaranga. Karashaka kuza kuba aha ngaha. Njye yambwiye ngo nze ngushukashuke tujye mu nzu, nitujya mu nzu adufata avuzwe yuko ngo njye nawe twasambanye kandi uyu urajya he urayampura. Hey! Uruhamo. Urumva? Noneho urumva. Reka kara kagambane mwakoranye. Ni akagambane mwakoranye. Ni akagambane twagiranye. Biranze. Urampa amafaranga yanjye. Kugira ngo uze uteke imitwe ngo njye nawe hari ibyo twakoze, Gerwaye aranyirukane. Nase ukubizi ko navuze. Hinjire nde? Hinjire iyo ngegera akazi. Umva, igendere mwana. Oya njye ntabwo nagenda atampaye amafaranga. Ntabwo nagenda utampaye amafaranga yanjye. Urangwiki? Ntabwo umva wa mugore. Ntabwo nava aha ngaha mutanyishyuye. Ntabwo nakoreye. Wenda kujyana mu buyobozi. Njye nakoreye ubusa ndi umurozi. Mwana, reka nihanire. Nakoreye ubusa njye. Reka nihanire umugabo. Hano ndashaka amafaranga. Ndashaka amafaranga bitari ibyo. Ntabwo mva aha ngaha. Iki? Ntabwo mva aha ngaha sha. Nta soni. Murampa amafaranga yanjye njye ntabwo nakorera ubusa nk'umurozi.